nitwa Pastor Rukundo Silverie, umukuru w'itorero mu itorero rya Mwogo Paruwasi. Hari umurimo w'Imana uvugabutumwa ku mudugudu wa Kaboshya, ari no ku cyicaro cya Paruwasi. Nyuma yo kubona ko abakristo bamaze igihe batumva ijambo ry'Imana mu rusengero nk'uko byari bisanzwe mbere ya COVID, twashimye gufungura urubuga tuzajya duhuriraho tugambiriye kumva ijambo ry'Imana ndetse n'impuguro zitandukanye. Nejejwe rero nuko muri uyu mugoroba twateguye ijambo ry'Imana ribwirizwa abakristo ndetse n'inshuti zacu. Imana ibahe umugisha, tubifurije kuryoherwa n'ijambo ry'Imana. Turasoma ijambo ry'Imana dusanga mu rwandiko Pawulo yandikiye Timoteyo rwa kabiri, ibice byaho bitatu duhereye ku murongo waho wa mbere. Hari amagambo avuga ngo, umenye ko mu minsi y'imperuka hazaba ibihe birushya, kuko abantu bazaba bikunda, bakunda impiya, birarira, bibona, batukana, batumvira ababyeyi babo, indashima, batarabera, badakunda n'ababo, batuzura, babeshyerana, batirinda, bagira urugomo, badakunda ibyiza, bagambana, ibyigenge, bikakaza, bakunda ibinezeza aho gukunda Imana, bafite ishusho yo kwera ariko bahakana imbaraga zako. Abameze batyo ujye ubatera umugongo. Tugiye kuganira kuri iri jambo nahaye umutwe cyangwa se insanganyamatsiko ivuga ngo ibihe birushye. Mbere y'uko twinjira mu gusobanura ijambo ry'Imana, reka tubanze dusenge Imana. Urakoze Mana kuko waturinze. Twebwe warinze tukaba tugeze kuri uyu munsi tukiri bazima, tunejejwe n'imirimo yawe ikomeye. Dusabiye buri muntu wese ugiye kumva ijambo ryawe muri uyu mugoroba kugira ngo umuhe amatwi yo kumva icyo Umwuka abwira itorero, kandi natwe ukomeze kudushyigikira, Umwuka w'Imana akomeze kubana natwe. Byose tujyambaje Imana mu izina rya Yesu, amen. Iri jambo Pawulo yaryandikiye Timoteyo. Timoteyo ni umwigishwa wa Pawulo, kuko we ubwe atanga ubuhamya avuga ngo ni we wamubyaje ubutumwa bwiza. Kandi tubona Pawulo yaragendanye na Timoteyo ndetse aza no kumushinga gukora umurimo w'Imana nk'umushumba warusigiwe itorero. Ntabwo ndibuze kuvuga ku mateka ya Timoteyo cyane, ahubwo ndivugira kuri ibi ngibi yamwandikiye, kuko ariho nshaka kugira ngo tuganire. Ibihe birushya byo mu minsi y'imperuka. Pawulo yabwiye Timoteyo ati umenye ko mu minsi y'imperuka hazaba ibihe birushya. Niba tugiye kuvuga ku bihe birushya, ni ukuvuga ngo ibihe birushya ntabwo ari twebwe bitangiriyeho, cyangwa se ngo tuvuge ngo ni twebwe biherukiyeho, ahubwo byatangiye kera. Ariko Pawulo abivugaho neza ngo umenye ko mu minsi y'imperuka hazaba hari ibihe birushya. Yavuze ku bintu byinshi bitandukanye. Avuga ko muri ibyo bintu birushya, ibihe birushya byo mu minsi y'imperuka, abantu bazaba bikunda gusa, bizirikana, bo bibumva gusa ibyiza aribo byagirirwa, bumva ibihe byiza aribo byabonekaho. Ni abantu mu minsi y'imperuka bazabikunda, kuko ubundi umuntu usanga akenshi na kenshi mu mutima w'umuntu habamo ikintu bita kwikunda, kandi kwikunda ubundi ni umuzi w'ibibi byose. Twasoma ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo cy'abacamanza ibice bibiri n'umurongo waho w'icumi. Mu gihe Yesuwa Imana yamuhamagaraga imaze kumutoranya, yayoboye ubwoko bw'Abisirayeli kandi abuyobora neza, ariko yirengagiza ikintu kimwe cyo gukomeza gutoza abazamusimbura. Aho muri ayo magambo dusoma ko abantu bo mu gihe cya Yesuwa bapfuye ndetse n'ab'igihe cye bagashira n'abandi b'ikindi gihe. Nyuma yaho abakurikiyeho bibagirwa iby'Imana yakoreye Abisirayeli. Aho rero tukabona ko hari harimo ikintu cyo kwikunda. Yagombaga gutoza,
yagombaga kubwiriza yagombaga kureba abantu bazasigarana umurimo arega nubwo turiho ariko turiho turabo mu gihe gitoya umurimo w'Imana burya urakomeza Pawulo aravuga ko abantu bazaba bikunda Dawidi umwami w'Abisirayeli watoranijwe n'Imana hari ikintu kimwe yirengagije tubona ko yimitse Salomo mu gihe yarageze mu kigero kizabukuru amaze gusaza aramwimika amushyira imbere y'Abisirayeli kugira ngo ayobore ariko ukurikije umwana we Abusalomo yafashe igihe cyo kumurwanya yibwira ko nawe yaba umwami kuko abona ko se amaze gusaza bimuzanira ndetse n'urupfu arinda apfa tubisanga mu gitabo cya Samweli mu bice byaho 18 n'umurongo waho wa mbere Samweli igitabo cya Samweli cya kabiri ijambo rya kabiri riba ngo bakunda impiya amafaranga reka twe kuvuga impiya ahubwo tuvuge amafaranga Bibiliya ubundi itubwira ko amafaranga ari umuzi w'ibibi byinshi ariko kandi bigaterwa n'uko umuntu ayafashe yaba igikoresho cyiza bitewe n'uko wayafashe utayagize ikigirwamana ngo abe ariyo asimbura Imana mu mwanya wo gukunda Imana ugasanga umuntu arimo arakunda amafaranga bikoro byose bisaba kugira ngo umuntu agire imbaraga mu buryo bw'umwuka amenye n'uko aringaniza uko akunda amafaranga n'urukundo akunda Imana kugira ngo ije amafaranga atazamutwara umutima akamubera ikigirwamana ndetse ugasanga yimuye Imana mu mutima we Pawulo yabigarutseho yandikira Timoteyo avuga ngo Dema yaransigiriye kuko akunze iby'iki gihe ntabwo Bibiliya ivuga ibyo yarakunze ariko iby'icyo gihe byavugwaga cyane byari bigezweho yabaga ari amafaranga yabaga ari zahabu yabaga ari ibintu bitandukanye bivuga rero ngo Pawulo arahugura Timoteyo ariko amwereka ko Dema yamusize kuko akunze amafaranga kuko akunze iby'icyo gihe amafaranga nayo nanone twongera kubona mu gitabo cya Yosuwa mu bice byaho 7 n'umurongo wa 20 aho umugabo bita Akani Imana yari yaratoranije kugira ngo ajye kurwana intambara hamwe n'Abisirayeli kandi yagera ku rugamba ndetse Imana ikabafasha ikamandika murinda ariko mu byari mu rwaga ngo afatamo amafaranga arebyo bitizahabu afata ifeza n'imyenda byose arabinyaga aragenda arabihisha bizanira Abisirayeli gutsindwa bituma batsindwa tubona mu gitabo cy'itangiriro mu bice bya 37 n'umurongo wa 26 bene Yakobo bagurisha umuvandimwe wabo amafaranga vuga ngo amafaranga ni umuzi w'ibibi byinshi Bibiliya tubwiye ngo bakunda impiya gukunda impiya ubundi ukazirutisha abavandimwe bawe ubwabyo bizana ingorane zikomeye cyane kwirarira icyo ni icyorezo gisa n'icyoretse abantu aho kugira ngo usange bumva bashyira Imana hejuru ahubwo usanga bivuga ibyo bari byo ndetse n'ibyo batari byo ugasanga kwirarira niko bashyize imbere ugasanga kwishyira hejuru nabyo ubwabyo biragendana umwami Nebukadineza amaze kubaka i Babuloni hari icyo yavuze kandi gikomeye cyane yishimye avuga ati Babuloni narayubatse nyubakisha amafaranga yanjye nyubakisha ukuboko kwanjye gukomeye arayiratana aravuga ngo ngiyi Babuloni yanjye nubatse n'ukuboko kwanjye gukomeye ngo haheshe izina ryanjye icyubahiro Imana kuko yanga umuntu wirarira kandi wishyira hejuru uwo munsi yaramuhari dusoma muri Daniyeli ibice 4 n'umurongo waho wa 25 hakatwereka ukuntu Nebukadineza yirukanwe ku bwami akamara imyaka 7 ari mu ishyamba arishanya n'inyamaswa kugeza ubwo ikime ndetse n'imvura byamunyagiraga batukana uyu munsi usanga gutukana ntabwo abantu babifata nk'icyaha gikomeye ahubwo baracyabifata nko gutebya urwenya gukina kunoza ibiganiro kuryoshya ibyishimo nk'ibindi bisa nk'ibyo ngibyo gutukana ubundi ni icyaha kandi gikomeye
ndetse Imana nayo ubwayo ikivugaho icyanga ko gutukana ari icyaha. Batumvira ababyeyi babo. Kumvira ubundi ijambo ry'Imana ritubwira ngo twumvira ababyeyi bacu kugira ngo turamire mu gihugu Uwiteka Imana izaduha. Ni itegeko Imana yari yarahaye abantu bose ko bagomba kumvira ababyeyi. Ariko Bibiliya itubwira ko abantu mu minsi y'imperuka batazabumvira n'ababyeyi babo. Ubundi umubyeyi ni iki? Ni umuntu ukubyara wafigize uruhare runini cyane rwo kugira ngo ubone izuba, ugira uruhare rwo kugira ngo ubone ubeho. Bibiliya rivuga ko bazaba batumvira n'ababyeyi babo. Kumvira rero ubundi bituruka ku Mana kandi ni Imana y'ubwayo ibitanga. Ariko abantu mu minsi y'imperuka bazaba batumvira n'ababyeyi babo. Bibiliya itubwira mu gitabo cya Samweli cya mbere ibice byaho 15 n'umurongo wa 22, ikatubwira ko igihe Sawuli yaravuye ku rugamba, Samweli yamubajije ikibazo aramaza ngo ibyo numva mu matwi yanjye ni ibiki. Aramubwira ngo ni inka z'inyamibwa, ni intama z'inyamibwa, ni imyenda, ni ibintu by'agaciro Abisirayeli barokoye. Ariko Samweli asubiza Sawuli aramubwira ngo mudakurwa ku ijambo asa n'uramye ibishushanyo ndetse na terafimu. Aramubwira ngo none ni iki yakubujije kumvira Imana kandi Imana yaraguhaye umugisha ikakubwira ngo genda urwane muri urwo rugamba. Bivuga rero ngo kumvira bikwiye kuranga umuntu wese w'Imana wakijijwe kandi akakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza. Indashima ibyo wakora byose umuntu akwiye kuba ari umuntu wuzuye gushima. Ariko Bibiliya itubwira ko abantu mu minsi y'imperuka bazaba ari indashima. Mbega ibyo bakorerwa byose nta gushima. Bamukorera byiza, bamukorera ibihenze, bamukorera ibyoroshye, ariko ni indashima. Kubera ko uko kudashima abantu bibagirwa no gushimira Imana, bakibagirwa gushimira Imana ibyo yakoze, bakibagirwa gushimira Imana ibyibagejejeho, kubera ko mu mutima wabo abantu bahora ari indashima. Kandi ubundi iteka ryose dukwiye guhora dushimira Imana yaturinze ikatugirira neza, ikatugirira ubuntu. Batari abera. Bibiliya ivuga ko abantu bazaba batari abera. Kuba uwera ubundi ni ikimenyetso Imana yahaye umuntu. Yafashe ubwoko bw'abalewi ibwita ko ari ubwoko bwera bwejejwe kandi bugomba gutura ukwabwo, ufite ukuntu bugomba guhagarara no kurinda agaciro zo kuba abera. Bagombaga kuba abera mu ngeso zabo zose no mu migenzereze yabo yose. Imana yemera ko abantu babera. Mu gitabo cy'umuhanuzi Yesaya ibice byaho 6:1 kugeza ku 4, Yesaya yabonye umwami Imana ari mu rusengero, yumva ijwi ry'Imana rimubwira ngo Uwiteka nyiringabo arera arera. Bivuga rero ngo mu miterere y'Imana harimo kwera. Ariko Bibiliya itubwira ko mu minsi y'imperuka abantu bazaba atari abera. Ubwo bwera nabwo dukwiye kuranga itorero, nabwo bukwiye kuranga n'abakristo. Uri muntu wese uri mu nzira ijya mu ijuru akwiye kurangwa n'ubwo bwera, akagendera muri ubwo bwere akabuwera. Yesaya Bibiliya iravuga ngo akimara kubona ibibaye yaravuze ngo mbonye ishyano we, amaso yanjye abonye umwami w'Uwiteka, kandi ndi umunyaminwa yanduye, ndi umunyagisuzuguriro, narakiraniwe. Ariko Bibiliya iravuga ngo marayika afashe ikara ari kuza urugarama ku gicaniro arimukoza ku munwa, aravuga ngo noneho gukiranirwa kwawe gukuweho, ibyaha byawe urabibariwe. Abantu mu minsi y'imperuka bazaba atari abera. Ikindi kintu bazaba badakunda n'ababo. Ubundi gukunda uwawe ni inshingano zawe. Niyo umuntu yagize ibyago agapfusha ababyeyi mu muryango, umuryango usigaye baraterana bakavuga bati mbese ninde, ni bande basigaye bazita ku bana basigaye, umuryango ukabasananira, ukabafata, ukabashyigikira. Ariko Bibiliya iratubwiye ngo abantu mu minsi y'imperuka bazaba badakunda
n'ababo. Bivuga ngo icyo ni ikintu cyeze mu minsi y'imperuka. Ni bangahe bakundana kandi ubundi rya itegeko bari bakwiye gukundana, bagakundana umuntu agakunda wo mu muryango we, agakunda nabo hanze, ariko kubera iminsi y'imperuka, ibihe by'iminsi y'iminsi by'iminsi y'imperuka bituma abantu badakundana. Kugeza ubwo umuntu yiyambuye n'inshingano ze, abo yagombaga gukunda aho kugira ngo abakunde, ahubwo asanga arabanga. N'abo yagombaga kwitaho no gukemura ibibazo, ugasanga kugira ngo akemure ibibazo byabo, aravuga ko bitamureba. Imana idufashe, kandi Imana yacu itugire neza. Ntabwo waba wanze so ngo uzakunda so wanyu, nta nubwo waba wanze nyoko ngo uvuge ngo uzakunda nyoko wanyu, ntabwo waba wanze mushiki wawe ngo uvuge ngo uzakunda mushiki wawe kwa nyoko wanyu. Bivuga rero ngo abantu mu minsi y'imperuka bazaba badakundana, batuzura. Kuzura ni ikimenyetso cy'urukundo, ubundi kiranga urukundo rw'Imana. Kandi urwo rukundo Imana iyo ubwayo ni urukundo. Mu mategeko abiri akomeye Imana yahaye abantu mu isezerano rishya, yaravuze ngo ukundishe Uwiteka umutima wawe, ukunde mugenzi wawe nkawe ubwawe. Bivuga ngo Imana ni urukundo, kandi idusaba gukundana. Dukunde Uwiteka, tuyikundishe umutima wacu, dukunde na bagenzi bacu nk'uko Imana nayo idukunda. Batuzura. Ariko Satani ateza ikintu bita urwangano, agateza amakimbirane, agateza kutuzura, abantu ugasanga barahanganye. Icyo ni ikimenyetso cyo mu minsi y'imperuka kiri muri bya bihe birushya. Kubeshyerana. Ubundi kubeshyerana ni intwaro ya Satani, kuko uherekera kose Satani arabeshya. Ni umunyabinyoma, abivuga nk'ururimi rwe rwa kavukire. Nayo mpamvu akoresha ibishoboka byose gutwaza abantu b'Imana igitugu, abashyiraho icyaha bita kubeshyerana. Batirinda. Ubundi kwirinda byari bikwiye kuturanga, bikaranga umuntu wese w'Imana, akiringira ko Yesu, ariko akanamenya ko agomba no kwirinda. Umwami Yesu yigishije inyigisho abigishwa be, abwira ati, mwabasabiye kugira ngo kwizera kwanyu kudacogora. Nabonye Satani ava mu ijuru ameze nk'umurabyo, ariko nabasengeye. Aho kugira ngo abigishwa bumve ko hari icyo basaba Yesu, ndetse ko nabo ubwabo bakwiriye kwirinda, ahubwo batangira kuvuga bati, umva, no mu rupfu rwawe Yesu tuzaba turi hamwe, tuzarwana. Aho kugira ngo biringire bumve ko bakwiye kwirinda, bamenye ko hari umwanzi ugiye kubatera, ahubwo batangira kwerekana icyubahiro cyabo, imbaraga zabo n'ubushobozi bwabo. Ariko Yesu arababwira Petero ngo, nkuko itarabika uzaba unyihakanye gatatu. Icyaha bita kutirinda cyakoze kuri Samusoni. Namwe nimurebe, yari umunaziri w'Imana, umuntu Imana yavutse ku bushake bw'Imana, abaho mu bushake bw'Imana, asoreka ari mu bushake bw'Imana. Ariko amaso ye uko yamanukaga niko yabonaga umugore, akabaraguye, akabavuye mu isezerano ry'Imana. Ejo nanone akongera akababonye undi mugore, akabaraguye. Uyu muntu wagira ngo amaso ye ntabwo yabonaga ngo amenye ngo ejo bundi nagushijwe n'iki, ejo nagushijwe n'iki. Imana dufate cyane. Batirinda. Kwirinda byari bikwiye kuranga umuntu w'Imana, akamenya ngo aho tugenda n'aho dukorera niho Satani aba. None niba ariho Satani aba, kuki twebwe ubwacu tudakwiye kwirinda ngo tumenye uko dukwiriye guhagarara muri iyi nzira ijya mu ijuru? Dukwiye kwirinda, tukagenda twirinda, kuko iminsi ari mibi. Bagira urugomo. Urugomo biva ku nshinga kugoma. Kugoma, urugomo ni Satani, kuko uherekera kose Satani ari umunyabugome, yangiza umurimo w'Imana kandi akangiza n'abantu b'Imana. Birumvikana ko kugira urugomo hari igihe tuvuga ngo byahozeho na kera, ndetse tukanafata n'umwanzuro tuvuga ngo none se ko ariko bintu bimeze twabigenza gute. Ariko urugomo tuvuga ahangaha, Bibiliya ivuga ko abantu mu minsi y'imperuka bazaba ari abantu bagira urugomo. Urugomo, urwo rugomo rugatuma abantu bimura n'Imana. Imana idufashe, kandi Imana yacu itugire neza.
ntabwo bazakunda ibyiza. Icyo ni ikintu Satani yateje abantu bo mu minsi imperuka. Bazaba badakunda ibyiza. Ibyiza birahari. Uzajya usanga abantu hari ibintu bagiye bahindura, bakumva ko gukunda ibyiza ntacyo bikibamariye, nta n'icyo binababwiye, ahubwo bagahora bumva gusa batangajwe, bumva batangajwe n'ibibi gusa. Nyakunda gukurikirana amakuru, nkumva n'ibiganiro abantu. Inkuru y'ibyiza ntiyamamara cyane kurenza inkuru y'ibibi. Ahubwo usanga abantu bavuga batahara amakuru ashyushye. Ni ahantu habaye urugomo, ni ahantu barwanye, ni ahantu bicanye, ni ahantu bakoze ibyaha, ni ahantu byagenze ukundi kuntu. Ibi ukavuga bati ayo niyo makuru ashyushye. Mbese koko ayo niyo makuru ashyushye? Ntago kuvuga ngo hari ubuhinzi buteye imbere muri uyu murenge, kuvuga ngo hari ubuhinzi buteye imbere muri aka karere, hari ubuhinzi, hari ubworozi buteye imbere mu gihugu iki n'iki. Ugasanga ayo si amakuru abantu bumva ashyushye agezweho yanabateza imbere, ahubwo amakuru ashyushye bakumva ni amakuru y'ibyavuzwe bibi. Mana dufashe kandi Imana yacu itugirire neza. Ntabwo rero bazaba bakunda ibyiza. Ibyo rero bikava ku kintu bita kudakunda ibyiza. Kandi ubundi ibyo byari bikwiye kuranga abana b'Imana, bikaranga abantu bakijijwe bakiye Yesu nk'umwami n'umukiza. Gukunda ibyiza, gukunda ibyiza. Ubugambanyi. Yuda yari umwe mu bigishwa ba Yesu, ari muri komite y'abajyanaga na Yesu muri 12. Yari umwe mu bantu bakomeye cyane, kuko amateka yavuga ko yari umubitsi w'amafaranga. Ntabwo rero byoroshye. Nubundi iyo tuvuga turavuga ngo perezida, vice perezida, tukavuga ngo mwanditsi, tukavuga ngo n'umubitsi. Ubwo rero ngo uhereye kuri gahunda y'ibyo dukunda gukora dupanga amakomite, wavuga ko yari nk'umuntu wa kane muri komite. Ntabwo umwanya rero wa Yuda wari woroshye. Ariko Yuda yari umugambanyi wa Yesu. Bibiliya iratubwira ngo ageze mu gihe ahantu asanga bagambana, abatambyi barimo barabaza bati uyu muntu uko twamubuze, ni gute twamubona? Igisubizo yashubije aravuze ngo mwambi iki nkamubagenzereza, nkamubafatira, nkamubereka. Nuko ubugambanyi bwahereye kera, ntabwo ari ubu ngubu butangiye. Imana dufashe kandi Imana yacu tugire neza. Tubona mu gitabo cy'Itangiriro bene Yakobo baravuga bati karosi nguriye, kandi tubona ko ibyo yeretswe no gusohora bizasohora. Ariko baravuga bati tumugenze gute? Ikosa bari bakoze rya mbere kwari ukumujugunya mu rwobo ndetse no kumva ko adakwiriye kubaho. Ariko irya kabiri baravuga bati rero nimureke tumugurishe n'abishimayeri, bamujyane nashaka azapfe, amaraso yacu n'amaso yacu ye kubona urupfu rw'umuvandimwe wacu. Baramugurishije amafaranga. Ubwo ni ubugambanyi. Ibyigenge. Abantu bo mu minsi imperuka bazaba ari ibyigenge. Abisirayeli ubundi baba bari bafite icyo bita teokarasi. Teokarasi twavuga ko ari nka demokarasi y'Imana. Bari bariho mu buryo bwo kuvuga ngo tuzabaho mu buryo Imana ibishaka, dukore mu buryo Imana ibishaka, tuvugane n'Imana nk'uko Imana yatugiriye neza. Ariko mu gihe cy'umwami Sawuli bavuga bati turashaka kubaho nk'uko abandi babaho, tuyoborwa nk'uko andi mahanga ayoborwa, babaye nk'abavuye mu isezerano Imana yari yarabahaye. Imana dufashe kandi Imana yacu itugire neza. Barashaka kwigenga, barashaka kwigira ibyigenge. Ubundi kwigenga ntago ari bibi. Ariko tujye tureba none buriya hari uburenganzira Imana itaduha, itatwemerera kugira ngo tutikakaza, tuyishyira hejuru tukiba abantu bigenga bari aho ngaho batazi Imana rurema. Hari ikidusigira ikatubwira ngo aba bantu bagomba kunshaka bakamenya ko ndi Imana ishobora byose. Nibyo koko, kwigenga turigenga. Ariko turebe ubwo bwigenge bwacu niba butazatuzanira ingorane cyangwa se bukatuzanira akaga. Ubwigenge twagira butarimo kubaha Imana, butarimo gukurikira Imana, butarimo kumenya Imana, butarimo kumenya gusobanukirwa Imana, ahubwo byose tuvuga ngo turigenga byazatugeza mu ngorane
zikomeye cyane. Dukwiye kubaho twigenga ariko kandi tumenya ngo dukwiye kubaha Imana no muri ubu bwigenge dufite tukubaha Imana. Abantu mu minsi y'imperuka bazaba bikakaza. Kwikakaza ni ukwishyira hejuru. Iyo wishyize hejuru, Imana igusubiza hasi ikakumanura. Kwikakaza ubundi ni ikimenyetso kiranga abantu bakoreshwa na Satani. Kwikakaza ni ukwishyira hejuru, ariko kurenze kwishyira hejuru cyane ukumva urakomeye, ukumva niweho, ibyiza byose niwe byagirirwa, ndetse ukumva uri umunyacyubahiro hejuru y'abandi banyacyubahiro. Bibiliya itubwira ko tukwiye kwicisha bugufiye, Imana igashyirwa hejuru mu mitima yacu. Bakunda ibibanezeza gusa aho gukunda Imana. Bibiliya itwereka ko abantu mu minsi imperuka bazaba bakunda ibibanezeza aho gukunda Imana. Bazabikundira ibintu bibanezeza. Nawe rero ukuntu abantu bakunda ibintu bibanezeza, bibahesha icyubahiro, bibahesha ishimwe, bumva akwiye kubaho mu buzima bwo kwishyira hejuru, kwikunda, kwirema ibice, kumva bari abantu bo mu rwego rwo hejuru. Bibiliya rero ikatubwira ko bakunda ibintu bibanezeza gusa aho gukunda Imana. Njya ndeba ubuhanuzi bwo mu minsi bwo muri iyi minsi. Abantu bumva babahanurira ko babonye viza bajyana muri Amerika kwiga amashuri akomeye, bahawe akazi gakomeye cyane, ibintu byo mu rwego rwo hejuru. Ariko kugira ngo umuntu azajye gusobanukirwa avuge ati mbese jyewe ubundi bampanuriye uko ubugingo bwanjye buhagaze, mbanye nte n'Imana yanjye muri iyi minsi, ugasanga mwene nk'ubwo buhanuzi n'ubwo butumwa abantu ntabwo babukunda, ahubwo barashaka guhanurirwa ibintu bigendanye n'ibyo bifuza. Barakunda gusa ibintu bumva byabanezeza, byaberekeza ko hari ibindi bintu by'isumbwe bagiye kubona. Ariko se ubundi umuntu atunze iby'isi hanyuma akabura ubugingo, ubundi ubwo byaba bimumariye iki? Ntacyo byaba bimumariye. Bibiliya ikongera ikatwereka bazaba bafite ishusho yo kwera, ariko bahakana imbaraga z'ubwo bwera. Kugira ishusho yo kwera ariko ugahakana imbaraga z'ubwo bwera ni ukuvuga ngo ni ukwitirirwa ibintu nyamara ibyo bintu atari ibyawe. Ni gusa n'ibyo bintu nyamara ibyo bintu uvuga cyangwa se uririmba cyangwa se wogeza nyamara atari ibyawe, mbega udasa n'ibyo uvuga. Imana idufashe kandi Imana yacu itugire neza. Birasa n'umudugudu. Elisa baramubwiye bati dore uyu mudugudu wubatse ahantu heza, ariko amazi y'uyu mudugudu ava muri uyu mudugudu, amazi ava muri iyi soko arica kandi ararumbye. Icyo yakoresheje ni iki? Yaravuze ngo nimunzanire imperezo nshya muyishyiremo umunyu, ngo barayimuzanira. Arangije afata iyo mperezo n'uwo munyu ngo aragenda amisha muri ya soko, aravuga ngo Uwiteka aravuze ngo wa soko ntukongere kwica, ntukongere kurumbya. Icyaduha Imana ikaduhe imperezo nshyashya, maze ikaduha n'umwuka w'Imana wo kugira ngo adusobanurire, maze imitima yacu igahumanuka tukagira imitima mishya kandi imitima yacu igasa n'ibyo tuvuga. Abafarisayo bari abantu bambaraga amategeko, bakambara n'amakanzu yera kenshi na kenshi ku minsi y'isoko, bagahagara mu mayira abiri kugira ngo abantu babaramutse bavuga bati barabi, bayobozi, bakozi b'Imana, bakiranutsi b'Imana, batagatifu n'andi mazina nk'ayo ngayo. Niko bumvaga bashaka ko abantu babaramutsa bakabaha icyubahiro bagomba. Ariko mu nyigisho za Yesu yagiye abavugaho, ababwira ngo barasa n'imva zasizwe ingwa, nyamara imbere ari umunuko. Barasa n'igikombe cyogeje inyuma, nyamara imbere igikombe cyanduye. Imana idufashe kandi Imana yacu itugirire neza. Bivuga ngo babaga ari abantu bafite ishusho yo kwera, ariko imbaraga z'ubwo bwera badashobora no kuzaba bazikozaho n'imitwe y'intoki. Yesu yabavuzeho ngo bakoreye abantu imitwaro bo ubwabo, iyo mitwaro nabo ubwabo badabasha kwikorera. Imana idufashe ngana ku mwanzuro. Imana iradusaba kugira ngo tumenye ibihe biruhije byo mu minsi y'imperuka,
kubimenya so kugira ngo tubitinye cyangwa se tubihunge ahubwo nk'abakristo dukwiye guhagarara neza nibyo koko ni iminsi y'imperuka hari igihe umuntu yibwira ngo ndakijijwe ubwo nkijijwe ngiye kuzabaho mu bintu by'umunezero by'uburyohe ariko yajya kubona akabona ibyo ahuye nabyo ni intambara ni ibibazo ni iminsi y'imperuka tugomba guhagarara kwihagararamo neza twerekana urukundo dukunda Imana twerekana ko dukijijwe twerekana ko twakiye Yesu Kristo umwami n'umukiza ngana ku musozo Pawulo yabwiye Timoteyo aravuga ngo abameze batyo ujye ubatera umugongo ujye ubatera umugongo mwana wanjye Timoteyo ujye ubatera umugongo ba Kristo bavandimwe bakozi b'Imana duhuriye kuri urubuga ndabifuriza kugira ngo namwe mumenye iby'iminsi y'imperuka kandi abameze batyo namwe mujye mubatera umugongo ndangije mbifuriza umugisha w'Imana no gufashwa n'Imana muri uru rugendo rujya mu ijuru murakoze Imana ibahe umugisha reka twongere dushimire Imana turagushimiye uyu mugoroba mwiza waduhaye kandi tugushimiye ijambo ryawe kari rizima ko rigira imbaraga zo kudutandukanya n'ibyaha rikongera kuturema bushya tugahinduka abakozi bawe kandi tugahinduka abari mu rugendo bakomeje uru rugendo turasabye kugira ngo buri muntu wese wumve ijambo ryawe rikomeze kumukomeza kandi rikomeze kumwubaka urakoze kuzajya ukomeza kutugira neza kandi abazabo duhuriye kuri uru rubuga bose ukabaha umugisha no kubakomeza mu mbaraga z'umwuka wera kugira ngo bakomeze kandi bakomeze urugendo no muri ibi bihe bigoye by'iminsi y'imperuka ubambike imbaraga abafashe umwanzuro wo gukomeza kugukurikira ndetse no guhindukira buri muntu wese umusubize mu rugendo urakoze komeshe gusenga byose tujyambaje Imana mu izina rya Yesu amen mwari kumwe na pasteri Rukundo Silveri murakoze Yesu abahumurije.